bagerageje kumenyekanisha amahame yo kurengera umukiriya w'ibigo by'imari mu Rwanda mu bafatanyabikorwa batandukanye. Twahereye kuri hasi muri za district iyo bita access to finance forum, dukurikizaho ibigo by'imari ubwabyo, dukurikizaho inzego zigenzura cyangwa zifatira ibyemezo ibigo by'imari, harimo Beneri, harimo Minisiteri y'imari, harimo RCA, harimo Muvunyi n'abandi bafatanyabikorwa ndetse nka za ONG zibatera inkunga, harimo za ONG zubaka ubushobozi bwabo. Abo bose tugerageza gufatanya kugira ngo ikintu cyitwa kurengera uburenganzira bw'umukiriya gisakare kandi cyubahirizwe na bose. Ikindi twakurikijeho ni uko twagerageje kureba ukuntu twafatanya n'itangazamakuru kugira ngo ibyo bintu bigende bigera ku Banyarwanda hafi ya bose. Buri Munyarwanda ajya agana ibigo by'imari azi uburenganzira bwe, azi n'uburyo bugomba kurengerwa. Ibinyamakuru byagiye bitangaza inkuru nyinshi zijyanye n'ibyo bintu. Twabanje guhugura abanyamakuru benshi, twahuguye abanyamakuru bagera kuri 24 kandi hafi buri cyumweru tubona inkuru yanditse ijyanye n'ibyo bintu kubera ko babihugura. Ikindi twakoze ni uko ibigo by'imari byabyifuje twagerageje kubifasha gusesengura uko bihagaze mu kubahiriza amahame mpuzamahanga ajyanye no kurengera uburenganzira bw'umukiriya, client protection. Kugeza ubu ibigo bimaze gusesengurwa biragera kuri 11, twihaye intego yo gusesengura 5 gusa ariko tumaze kugera kuri 11. Iyo bimaze gusesengurwa bihita bibona aho amahame atubahirizwa neza cyangwa se aho bakeneye gushyiramo ingufu kurenza uko byari bisanzwe, bagatangira no gushyira mu bikorwa ingamba zo kugira ngo bakosore ibitagenda neza. Ibigo rero byinshi byatangiye gushyira ingamba nk'izo ngizo mu bikorwa kandi turagenda tubona umusaruro gahoro gahoro. Ikindi ni uko mu rwego rwo kugira ngo abafatanyabikorwa bamenye nyine n'uko n'ahandi bikorwa, twabashije kohereza abafatanyabikorwa bake hanze y'u Rwanda kureba ahandi ukuntu bikorwa, cyane cyane twibanda ku gufasha ishyirahamwe ry'ibigo by'imari iciriritse mu Rwanda AMIR mu gushyiraho amahame ngenga myitwarire agenga abanyamuryango, ibigo bigize umuryango wa AMIR nyine ishyirahamwe rya AMIR, ariko no kureba uburyo ki ayo mahame yubahirizwa. Kuko kuyashyiraho ni ikintu kimwe ariko no kuyubahiriza ni ikindi kimwe. Habaho rero ingamba nyinshi zituma nyine amahame yubahirizwa igihe yashyizweho. Twohereje abantu rero mu Buhinde kujya kureba uko bikorwa, ariko tugenda tugira n'izindi nama n'ibindi n'ahandi hantu duhura n'abandi bantu kugira ngo twige kubikorerwa ahandi, ariko tunagerageza none no kubisakaza mu bandi bafatanyabikorwa dufite hano mu Rwanda. Ngira ngo ibyakozwe ni byinshi, twahuguye abantu bagera kuri 200 na mu bigo by'imari, twagiranye amasezerano na access to finance forum nyinshi zitandukanye.